Exclusive. Yeah. Stupid swag. Oh, I got what you need. Yazinguzuze kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe ukomeje gutega amatwi cyangwa se ukomeje kureba Ivugangingo TV. Nkwibutse kandi gukora subscribe nawe wayikoze Imana iguhereze iki umugisha. Ndi Isaac Ishimwe, iyi ni Ivugangingo TV. Nyita Shafdi, Lance Beats, Revolution Music, yeah. Oya nturi meya. Yes, komeje kumva indirimbo yitwa Nturi Meya. Iyi ni indirimbo y'umuhanzi uturuka mu mujyi wa Gisenyi bita Shaft Intwari, aje asubiza cyangwa se ni ukudisinga umuhanzi bita Amaji The Black wakoze indirimbo ayita Meya. Uyu muhanzi we yaje avuga ati Nturi Meya. Yaje avuga ati Nturi Meya wa muhanzi we cyangwa se wowe waririmbye indirimbo. Usibye uko yagiye anagaruka mu ndirimbo, turaza gukomeza tubyumva aho agenda bivuga, none hakerura agashyira ku mugaragaro ko yabwiraga Amaji. Yes, urabyumvise ngo kuva muri 2009 cyangwa se n'ibindi ngo Amaji The Black nawe Holy Beat, kandi dusanzwe tunabizi ko umuhanzi uherutse gukora indirimbo wenda twakwita ko ijya gusa n'ingi nta wundi ni Amaji The Black wakoze indirimbo akayita Meya, ariko akayikora ari cover. Yayikoze ari cover. Yayikoze ari cover y'indirimbo bose bita All The Way Up. Nayikoze nk'inkuru, sinzi niba mwarayibonye. Niba utarayibonye, link iri muri description, urahita ugera kuri iyo link y'iyo ndirimbo ya Amaji. Uhita ureba Meya, wumve uburyo uyu musore yaje amusubiza ati igukore neza naho bitari ibyo urangwa. Ari kubwira ndarimo arabwira Amaji, usibye uko yanabwiye na Holy Beats, sinzi wenda niba ashyigikiye umuntu wamukoreye iyi ndirimbo bita Leonce Beat. Ahari nawe big up. Ati kuri Meya usekeje ubwo Gitifu. Gitifu ameze ate? Kandi ni koko byabindira ni nababwiye nti ngo habaho chano, habaho chain y'ubuyobozi. Abayobozi bafite ukuntu bagiye bakurikiranya, uva kuri Gitifu akagaruka ajya kuri Gitifu w'umurenge, wava kuri Gitifu w'umurenge ukajya noneho kuri Meya w'akarere. Ubwo Amaji yari yise ndiye yise Meya w'akarere. Sinzi niba ari akarere ka rap, niba wenda rap idafite ministeri ntawamenya. Nibyo nari navuze ni wenda buriya hari umuntu uri hejuru ye, kuko ni bya bindi ngo niba ari ngo ngo ubuyobozi ntabwo afite n'iki n'iki ngo rapu si ya turunevise. Amaji akoresha amafirigo, murabizi ko Amaji The Black afite Amaji The Black Company Limited ikora amafirigo n'andi makonjerateri. Yes, iyi ni freestyle bita Nturi Meya ya Shafti. Ibi ngibi turi kugarukaho ni Yes, ibingibi turi kugarukaho ni ibintu biri muri iyi ndirimbo, kandi ndakeka ko uyu musore ntabwo yakoresheje slang. Uyu musore ntabwo yakoresheje slang yavuze yeruye, ntabwo yagiye aca hirya cyangwa se ngo ace hino. Ni ibintu bigaragarira buri umwe ati Nturi Meya, Amaji The Black nawe Holy Beat, agenda bagarukaho. Akagera akavuga n'akazi, kandi akagera akavuga n'akazi ka Amaji The Black. Byabindi Amaji yirirwa aririmba abwira abakobwa cyangwa se ibiki, nibyo n'ubundi uyu musore yaje agarukaho avuga ati Nturi Meya n'ibindi ati music wishyize ku ruhande, ubanza ugenda ufata amasomo. Rap si comedy, rap si iki. Ati uri rwa ruhinja rwakuze nta mpinduka. Kuva igihe watangiriye ni nkaho kugeza ubu ngo ukiri muri. Uyu musore nawe yarengereme. Ati amakontrete ahangaha, yageze ku makontrete y'uriya mutipe Amaji The Black. Nkwibutsa ko ukomeje
nibutse ko ukomeje kumva ivugangingo.com cyangwa se ukomeje gukurikirana ivugangingo TV. Kora subscribe kuri channel yacu ya YouTube ubundi ujye ubona ibishya nk'ibi ngibi.